Nimba ujya ubona ifoto nk'izi ngizi, umuntu ukabona ifoto ni imwe kandi ukabona zirasa, ariko ukabona imyenda iratandukanye kandi ubona ari ifoto imwe, ngiye kubikwereka. Ngwino hano tubane, nkwereke uburyo ushobora gufata imyenda, ushobora gufata ifoto yawe ugahindura imyenda wambaye, cyangwa wabona wambaye utwenda tutagushimishije ukaba wakiyambika indi myenda itandukanye n'iyo wari wambaye. Ngwino rero dutangire nkwereke uburyo bikorwa. Urahita uza muri Chrome yawe, nurangiza uhita uza hano basearchingira, hano ahangaha, hano uhita uza wandikemo gutya ngiye kubyandika, aba ari byo wandikamo hano kugira ngo dushake software nyine ibikora neza, ihindura ibara ry'imyenda, oya apana n'ibara ry'imyenda, ushobora guhindura umwambaro wose ukaba washyiramo undi, ukaba wadownloadinga ifoto wowe ushaka. Urahita uza rero wandikemo gutya gutya, dore ukuntu uri buze ukandika ni gutya, hano handitse gutya. Iyi niyo software ihindura imyenda, ukaba wakiyambika imyenda ushaka. Nurangiza uhita uza ukandeho uyinjiremo gutya, ni iyi ngiyi. Urahita uza hano, ahangaha niho uri buhite uza winjire, nurangiza uhite winjiramo gutya, uhite uyifungura gutya, ni gutya ifunguka, ni gutya ifunguka. Irabanza ukarindira kiloadinga gutya, urabona gutya yamaze gufunguka. Urahita uza umanuke hano hasi, umanure hano hasi, uhita uza hano handitse personal image, ahangaha hano niho uri buhite uza ukande winjizemo ifoto yawe ushaka. Urugero ukandeho gutya, uhita uza uhitemo ifoto yawe wishakira. Dore nk'ubu urugero njye reka nkoreshe iyi ngiyi, ngiye gukoresha iyi foto y'uyu muntu nshyizemo, iyi ngiyi niyo ngiye gukoresha. Noneho uhita umanura hano hasi ahangaha, ugahita uza hano ahangaha, hano handitse hano ahangaha, hano niho uhita uza aha, hano niho nyine uhita uza ugakanda hano handitse drop image, ahangaha niho ushyiriramo umwenda ushaka umuntu wari buze kuba yambaye, cyangwa mbere y'uko ujya guhitamo ushobora no gukoresha iyi ngiyi, iyi myenda iyi ngiyi iri hano, iyi myenda iyi ngiyi iri hano, ugahitamo yaba iy'abakobwa yaba iy'abahungu, iyo uyahitamo yose uyu muntu wacu ahita yambara. Reka duhitemo wenda nk'iri koti, reka duhitemo wenda nk'aka gakoti kari hano, aka ngaka, uhita uza ugahita ugakandaho gutya, kagahita gafunguka gutya, gahita kazamo hano. Noneho rero ikintu uhita umanuka ugahita ukora, uhita umanuka hano hasi, urabona hano handitse result, hano niho haza nyine ntuza ya nyuma. Hano ikintu uri buhite ukora, urahita uza hano ukurure kano kantu cyangwa ukongere aka ngaka, aka uhita uza ugakurure gutya gutya. Nubona harimo iyi mibare, ano macyenda menshi, iyi mibare iyi ngiyi, iyi ngiyi niyo mibare ya nyuma, nibwo biraba birimo neza, iyi ngiyi, iyi iyo mibare nubona irimo araba ari sawa. Noneho uhita umanura rero hano, urahita uza umanure hano hasi, urabona ahantu handitse run, ahangaha, sinzi nimba uri kuyibona turi kugendana, run ngiyi, iyi ngiyi niyo uri buhite uza ugahita ukandaho gutya, project yacu igatangira ikikora. Ugahita umanura hano hasi, hano urabona result yacu irimo iragenda gutya, bari kuyikora, bari kumwambika iriya myenda uba uhisemo. Ntabwo ari ibintu bigoye, umuntu wese yabikora, ni ibintu byoroshye. Kaze rero ndahita mbereka noneho n'uburyo wakora ari ku myenda itandukanye, ukaba nawe wadownloadinga ifoto y'umwenda ukayishyiramo hano. Kaze mbikwereke. Gutyo urategereza, biterwa na internet yawe na connection yawe ukuntu igenda, uko yihuta. Wowe ishobora kwihuta cyane kurushaho, kurusha gutya, biterwa nyine na connection ufite uburyo yihuta. Urabona iri kurangira, urabona gutya baba barimo barayitunganya. Ni hano muri result niho hahita haza final y'ifoto bamaze kumwambika kano gakoti. Ntabwo ari ibintu bitinda, ntabwo bitinda, ni amasegonda make. Urihangana utegerezeho gake, biraterwa na interineti yawe. Dore nguyu, urabona ukuntu ifoto yacu ije. Dore imyenda bamwambitse, urabona aka gakoti, kano gakoti kano twaze tubona hano hejuru, urabona ngaka bakamwambitse. Urabona umuntu wacu arasa neza, ameze neza. Dore ngaka kariya k'agakoti hano hejuru, kanze nkakwereke. Dore ngaka k'agakoti kacu kamwe twamwambitse, dore ngaka niko yambaye. Sinzi muri kubibona, dore ukuntu yari yambaye. Yari yambaye kositime, turahinduye ahise aza yambaye kano gakoti. Reka noneho nkwereke uburyo bashyiramo imyenda isanzwe. Reba nka hano, uhita uza nka hano, hahandi n'ubundi handitse drop image hano, aha ukandeho gutya, noneho uhita uza muri gallery uhitemo ifoto ushaka y'imyenda. Dore iyi ni imyenda nagiye ndownloadinga, nawe wagenda nawe ukadownloadinga imyenda, ntabwo ari ibintu bya hatari cyangwa ngo bitinda. Wenda duhitemo buno bukoti, reka duhitemo kano gakoti k'ubururu, aka ngaka ugahitemo, uhite wemeza. Ngaka gakarita kaza gahita gafungukamo hano. Dore ngaka kaje, dore ngaka ka gakoti k'imyenda twari dushyizemo, ngaka gahise kazamo hano ahangaha. None nurangiza uhite umanuka ubanze urebe ko ya mibare irimo neza, iyi ngiyi ko irimo neza. Nurangiza uhite umanuka hano hasi, hano handitse run, ahangaha aba ariho ukanda. Barahita batangira n'ubundi badukorere ifoto nyine yacu yambaye ririya koti bitandukanye. Nimba ushaka n'ubutaha nzakwereka n'uburyo n'ipantaro yihindura, n'uburyo uhindura ibintu byinshi. Wowe gusa nyandikira muri comment nimba turi kugendana buri kantu ku kandi, umbwire kandi n'ikindi kintu wumva ubutaha ushaka nakwigisha, ndahari rwose nzagufasha mbikwereke uburyo wabikoramo. Urabona dore ukuntu ifoto yacu yisizamo rero, dore agakoti ahise aza yambaye k'agakoti nari nshyizemo, urabona niko konyine kaba gahise gahinduka. Ni gutya rero ifoto yacu ikorwa, ni gutya umuntu akora ahindura imyenda uko ushaka. Reka rero nkwereke uburyo udownloadinga iyi foto, ukuntu uyikuraho ikajya muri gallery yawe. Uhita uza hano kuri kano kantu ka download, aka ngaka, kano kantu akaba ari kukandaho, ifoto ihita itangira ikidownloadinga. Rero murakoze cyane, ndagushimiye we twabanye kuva ku itangiriro y'iyi video kugeza aho tuyisoreje. Ndagushimiye, wibuke gukora subscribe ndetse unakore na share uyihereze undi muntu wumva iyi video yafasha, unambwire n'ikindi kintu muri comment wumva ushaka nakwigisha ubutaha.